nabikozemo n'indirimbo yawe indirimbo ivuga ngo hariho abibwira ko muri we harimo ubutunzi gusa baje bashaka imitima bayibuze bisubirirayo birengagije ko muri Yesu harimo byose abinigeze kubitsetsa ngo zazi wanjye ngo yoge muri piscine abitewe niki abitewe n'uko mbona uko nimereye n'ibyishimo byanjye avuze gutya byagenze gutya ariko ibyo ngibyo nyine yewe narabimenyereye ntago nabintu bigerirwa biranesha umutwe ngo bamvuze ngo tumenye ngo mva muri korale ngo nukishimire ko umwanzi wawe apfa ngahubwo ujye umusabira kurama kugira ngo arebe imirimo n'ibitangaza Imana izagukorera hanyuma nawe azahita ahindukira ariko mana kanje njye muzi useka yeze ujye no ugambire no ngufi ukujye wari wababajwe n'iki ni kera nababajwe nuko umusore yaje gufata irembo akagenda nagaruke yaje kurifatira wowe yego sha dukoreye ibikomeye kandi koko Imana yadukoreye ibikomeye cyane uziko ari akantu se impamvu nakaririmbye natekereje kuri ubwo bukwe bwanjye bwapfuye mbonye Imana ni mu mwaka umwe byabaye umuhungu yagiye mu kwezi kwa karindwi kandi n'ubu njye mbwira Imana nti wazambabariye tugahurira ahantu yenda mu iteraniro kuko yari umuvugabutumwa yari umuvugabutumwa nti wazambabariye basi tugahurira mu iteraniro nagiye kuririmba nawe yaje kubwiriza hari amaterime erega aba adakwiriye n'abakirisitu kuko umva umuntu ni umurokore aravuze ngo nagikwe ngo nta myaka ijana bugani ariko nyine hari ibintu baba badakwiriye kuvuga icyo wiyaturiyeho mu buzima bwawe ahanini nicyo kiba kuko akanwa kacu kararema kandi akanwa kacu burya karavuma niyo mpamvu njya mbwira aba urabona umuntu yicaye mu ntebe ibaze ukajya kubona ukabona urunyoro ruratarutse kubera iki kwishyira hejuru rero nihishe mu mahema y'umukunzi wanjye ateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo ni nyamibwa irutaba n'inzovu bwihisho bwanjye nzamugwa inyuma nk'umutapu wo mu biti byo mu ishyamba ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi nicaye mu gicucu cye nezerewe ariko nageze i Kigali numva nta korali najyamo Amahoro y'Imana n'abane namwe mwebwe mwese mukurikiranye bya Ishuye TV abari mu Rwanda mu karere k'ibiyaga bigari ndetse no hirya y'amazi ubwo mba mvuze abari muri Europe muri Amerika Oceania ndetse n'andi henshi yatandukanye tubifurije umugisha w'Imana uyu munsi kuri wowe ugiye gukurikirana kino kiganiro reka kize kuba ikiganiro kiza guhembura ubuzima bwawe ndetse n'ubugingo muri rusange uze kugira byinshi wungukiramo ndi kumwe rero n'umwe mu ba navuga ngo bafite izina ariko banafite n'ibintu bikomeye cyane byo guhembura abantu niyo ntego yacu ku bya Ishuye TV tuguza n'abantu ukunda ariko ukamenya n'impamvu ya gute kubakunda mwaramutse mwaramutse neza muraho uziko hari igihe umuntu agukunda hagiye se nk'umuntu ankundira iki ujye ubyemera ko umuntu ashobora kugukunda atakuzi bibaho bagukunda batakuzi cyane ko hari nawe duhura kubwe yewe Imana ishimwe nakubona agakundira ipfa gusa none ndakubonye bikaba ibyanjye mama najyaga numva bakuvuga none ndakwibone ariko bo byose ni ukubishimira Imana kubera ko umuntu kubwe ntacyo yakwiha atagihawe n'Imana niko Yohana yanditse ngo ntacyo umuntu ashobora kwiha ubwe ngo kereka agihawe kivuye mu ijuru rero ibyo byose iyo bibaye njyewe mu mutima wanjye numva ma Imana icyubahiro kubera ko niyo nyine ituma niyo yatumye abantu bamenya niyo yatumye imenyekana kuri izi ndirimbo
Imana ishimwe. Imana ishimwe turakwakira mu byashitije. Urakoze cyane. Turi kumwe rero n'umuhanzi ani mu Kazayire ibindi araza kugenda bitubwira ambere uko tuza kuba tuvuga ku rukundo abantu bamukunda turaza kumenya byagenze gute kugira ngo abantu bamukunze bitewe no kwari ibikorwa yakoze bikamutera gukundwa. Kandi nkuko abikubwiye ngo ntaga ari bo babyiha bituruka mwijura. Nk'umuntu kikubonye kano kanyu. Yarasanzwe kubona mu ndirimbo reka mero nkwirengagiza mu Kazayire abona mu ndirimbo undi mu Kazayire ni muntu ki icyo nicyo kimuranga cyambere n'ibyishimo kandi byishimo byanjye mbikura muri Yesu n'ahandi mbikomora ndi umumama nitwa mu Kazayire ubundi indiryo zina ryanjye ry'ababyeyi mu Kazayire Emerita mu Kazayire isobanura umubyeyi ni mu Kazayire bivuga umubyeyi yego ni ikinyankore kirimo iki kinyankore risobanura umubyeyi rero ndashimira kandi na papa wari inyise urigira bake izina tapa kubona abantu benshi bari basigaye izina ry'ikinyarwanda ya iri nyangoje ego rero nkaba ndumugore ndubatse mfite umugabo n'abana babiri dutuye mu Gatsata niho tuba umurimo w'Imana tugukorera mu cyahafi ego muri korali yitwa Sayuni ariko kandi ndumuririmbyi jyewe ndumuririmbyi aho muri korali ebyiri nanjye ni korali Hermoni na korali Sayuni korali Hermoni niyo nkuru niyo nabanjemo ari naho natangiye kumenyekanira ku ndirimbo y'amatunda hanyuma nzi Kigali niho nakoreye ubukwe njya muri korali yitwa Sayuni ariko nayigiyemo nyuma mvuye ku gisozi kuko niho nari ntuye ni naho nakoreye ubukwe yego muri urwo rugendo rero rwose ndakomeje nabivuze ko nanjye ndi umuririmbyi ni ndimo batatu ndimo batatu yego Hermoni abantu bakunze dushira agace gato twite tujya muri Sayuni Sayuni indirimbo ndaza kuba nayibutse urayibuka ndayikwibutse Hermoni niho naririmbye ariko ntago ariho natangiriye kuririmba narabivuze mbere hano ku byahishuwe TV abagikurikirana ikiganiro cyanyu muraza kubibona natanzeho ubuhamya bw'ahantu ho kuririmba byavuye nayo ni impano y'Imana byavuye mu masengesho ntabwo ari ugupfa kubibona gusa byaturutse mu masengesho ndi gusenga Imana irabimbwira irabimbwira imbwira ibi byose no kwicara imbere ya kamera ibyo byose nyine ubwo ngiye ngo ndakuvuga ngo nibereye mu murage umurage niyo mba ndi kandi ngomba kubigendamo neza nciye bugufi noroshye kugira ngo Imana nayo ikomeze nyine imenemo agaze cyane kuko nasanze buryo ibintu byo kwishyira hejuru byagiriye nabo umwami bita Nebukadinezari urabyibuka Nebukadinezari byamukozeho Herode bituma gwinyo mbega urabona umuntu yicaye mu ntebe ibaze ukajya kubona ukabona urunyo ruratarutse kubera iki kwishyira hejuru rero ndabwira na bagenzi banjye mboneraho kubabwira ngo tujye twirinda duce bugufi twubaha Imana muri byose idutegeka gukora aho ngaho muri Hermoni nahagiye mbere y'uko nyuma y'uko nyine Imana imbwira ibyo bintu byo kuririmba y'uko izanyamamaza izangeza kure izangira umuririmbyi izampa igikundiro ariko ntago nkundwa n'abantu bose kuko nari faranga iry'ifaranga niry'abantu bakunda bose bakarirwanira ariko oya ntago ari bose urumva nkundwa n'abantu bose naba ndi faranga kandi ntago ndiryo ndazanjya muri Hermoni
na nibwo nari ninje muri ADPR kuko jewe ndavuga ngaho na dini nagiraga hari kuko idini ryose narijyagamo ngeje kuririmba bitewe no kuririmba nakunda kuririmba ahantu hose hari ko rari najyaga ngeje kuririmba rero nagiye muri ADPR ngira umugisha wo kwinjira muri Hermoni navuga ko ari umugisha kuko ntagara abantu benshi cyane bavuga kujyamo ko biboneye ariko ngirirwa umugisha n'Imana mbona nibonye muri Hermoni iyo ndirimba matunda rero twayisohoye nibwo nari maze kugeramo hari ndakeka nari maze kuba kumara nk'igihe cy'umwaka hari ngezemo yego turayikora iyo ndirimbo ariko no mu mama wayihanze naga ari njye wayanditse ya naga ari njye wayanditse hanyuma iyo ndirimbo turayiririmba tujyana muri studio tuyikorera amajwi hanyuma tuza kuyikorera amashusho aho rero ndumva televiziyo nibwo zari zikizi icyo gihe umuntu wabaga afite televiziyo numwe numwe utu twa sharpe dutoye yego niho niyo ndirimbo yamenyekaniye abantu bamenya ngo mukazayire nuwa hehe mukazayire ni umuntu umeze ute mbese bitewe nuko ibyishimo byanjye biboneka ahantu hose nabyo biri mu byatumye abantu banyishimira kandi Imana ibahe umugisha kumatunda ntakibazo nihishe mu mahema y'umukunzi wanjye ateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo ni nyamibwa irutaba n'inzovu bwihisho bwanjye nzamugwa inyuma nk'umutapu wo mu biti byo mu ishyamba ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi nicaye mu gicucu cye nezerewe amatunda yarandyoheye ahantu abantu bavuze cyane ni kuri turiya duce twa nyuma tuzaho two kubyina buriya turahimbaza Imana kandi njyewe bo iriya mbyino nyine ni iy'iwacu i Bugoyi ntabwo abantu benshi bayizi nabyo nyine biri mu bintu byo guhimbaza Imana turiya duce twa nyuma nari mvuze n'uduce kare akavuga ngo ntabwo nzarambirwa kumuririmba sinzarambirwa kumuhimbaza nimundeke mubyinire iye amatunda yarandyoheye kandi niko n'ukuri sinzarambirwa kumuririmba uko byamera kose nkiri muri ubu buzima nkiri aha mu isi nubwo umuntu atabasha kubiririmba neza uko bikwiriye ariko nkiraha mu isi nuko sinzarambirwa nzakomeza yego aho ngaho twarivuze icyo gihe ndabyibuka twarayiririmbye mana we agacucu karatumbuka agacucu karatumbutse akavumbi ivumbi ariko mana yaje karami nta nubwo z'ikigoyi koko yaririmbye ivumbi riratumbuka n'agacucu avuga umucucu uratumbuka iyo twaba turi kuririmbira mu mabuye byaratuje ntabwo ariko nyine ukihangana ugacunga ahantu hari agacucu hatari amabuye menshi yego akaba ari ujya guhimbariza Imana kandi ni ukuri pe njyewe buriya iyo ndi kuririmba niyo ndi kuririmba ngasoza kuririmba nabyinnye mu materaniro ntabwo mba numva rwose bimeze neza mba numva hari akantu kabura kandi ntugire ngo njyewe mpfa kubyina gusa ari we mbyina akantu ndi kubwira Imana mu mutima kandi iyo nabyinnye nkumva umutima wanjye uranezerewe ikimenyetso ndakibona cy'ibyiza ntabwo mpfa kuvira mwaha ntabwo njyewe mpfa kubigendamo gutyo gusa uko niboneye wapi reka ntabwo napfa kubyina biraho
nzi nahari akantu mfite ndi kubwira imana mutima n'imana we nurakarebe urakarebe kandi iyo ndangije kubyina guri cyo gahita gakemuka nicyo icyo ngondera imana uve muri hormone nzi Kigali nabanje kuba ku Kinamba ariko nageze i Kigali numva nakorari najyamo numvaga nakorari nzaba niririmba nka hormone ishwi nagaribye ahubwo muri icyo gihe muri 2010 hari ni 2012 2011 nago korari z'i Kigali zari ziramenya kuririmba korari yari izwi se si Hoziana kandi Hoziana rwose bari nabana beze baririmba batuje mana Ari mbere tuje ariko nge nago nge ibintu birabintu nabishobora ariko umuntu wese afite uko yahamagara rero nagiye twabaga ku gisozi hanyuma tumaze kwimukira mu gatsa hariya mu cyahafi nagiye mu materaniro yo mu cyahafi mbona korali sa bibundi mbona bararirimbye mbona barabyinnye vuga n'abantu ndabona ari abasazi nka Rumoni numva rwose iyi korari nayijyamo nahise mbandikira cyakora n'abandi baje yaza kunsubiza baransubiza njya muri ese ndayikora ese irangiye njyamo nyine ni bimwe byo gukora muri ese kuko nta mategeko y'abantu bose nyine we muri ese se ntuzibibamo uraza ukarepeta tubwire murese ikizami bagwa niko nuririmba nyine bakumva ko ushoboye kuririmba sicyo kizami se kibamo ujyamo ugakora repetition bamara gukora repetition bakaguha ikizami kugira ngo bumve ko indirimbo zabo zimwe na zimwe wazifashe buri uko ndebe uko ndigasuka mu ndirimbo jakuyumva rimwe nuko yumva rimwe ubwa kabiri tukagenda ndabaririmba indirimbo ya mbere ya kabiri sawa ubwo nyine examen mba ndayitsinze njyamo turaharepeta igihe cy'umwaka ndumva ari umwaka warangiye warepesa umwaka kuririmba ndimo ndirimba nyine ndagira ngo ngere hahandi ya ndirimbo nyine yakorewe yego icyo wiyaturiyeho mu buzima bwawe ahanini nicyo kiba kuko akanwa kacu kararema kandi akanwa kacu burya karavuma niyo mpamvu njya mbwira abantu mujye mwitondera kuvuga ikintu kibi kuri mugenzi wawe kuko ushobora kukivuga ako kanya cyangwa se mu minsi izaza kikamubaho rero ahubwo twari dukwiriye kuvuga ibyiza biva mu kanwa kacu akavamo amagambo meza ahumuriza amagambo ahumuriza abagenzi aba bantu rero bavuga ntaje ko buriya nta nubwo bazakora ntabwo bazakora ndese bazabukora kandi ari ntacyo bazi none se nk'umuntu bivuga afite umufiyansa ashatse ariko bitewe n'uko ari amaterime nyine bihaye hari amaterime erega badakwiriye n'abakirisitu ukumva umuntu n'umurokore aravuze ngo ntagikwe ngo ntamyaka ijana avuga ati ariko nyine hari ibintu baba badakwiriye kuvuga tu ariko bitewe umuntu wese aba afite uko yubaha imana njyewe ayo magambo bene nayo ntago nyagira kuko na bibiliya iravuga ngo mujye mubwira amagambo meza noneho akagira ijambo ribi riva mu kanwa kawe ngo rero bajye bihangana bavuga amagambo meza yo kubahisha imana abantu benshi bakunda ukuntu se Nase babigaya Nubwo atubwiye ngo nubwo tarari amafaranga si bose nanu gari bose babikunda birya ariko nuko nabikubwiye naga ari bose bazishimira yego barabikunda hari indirimbo nabonye ufite gitari waryamye hasi niriya nyine wadukora ibikomeye yego wishimye cyane bigatuma abantu bibaza yeye yo ndi mu bintu by'Imana ubundi numva ndi wese abantu rero rimwe n'imwe batera sasubira mu kazi yagaraka nese narakaye naba nuzuye nago naba ndarakara pe ukababa yego ko man yewe n'umujinya wanjye ni mubi ariko ikintu nshimira Imana
nago mbimarane minota myinshi bishira vuba je nyabanye ushira umva ariko nawe so abura kuba barahubwo aya nago nabivuga nyamara wadupungurira aya nago nabivuga kubabara ukavuga uti ndababa buri munsi ariko mana wababajwe ni njye njye muzu seka yese uju no ugambire numvise kugira ngo wari wababajwe ah nikera nababajwe nuko umusore yaje gufata irembo akagenda nagaruke yaje kurifatira wowe yego sha skabasora abana babi uzikuza ugafatira irembo umuntu ukagenda utanamubwiye icyo mupfuye bashe kandi mwari mwarabyumvika mwarabyumvikanye n'uyu munsi sindamubona cyakora ashobora kuba yarapfuye simbizi ariko ntabwo nongeye kumenya amakuru ye. Icyo gihe rero nibwo nababaye nirirwa ndyamye ariko bukeye ndababa sundi se ndi kubabarira iki ubuzima ko bugikomeje ubuzima buracyakomeje kandi abasore mwisi ntibashize baracyariho nisengera Imana ndabyirengagiza nuko bihita bishira njyewe umujinya wanjye ntagutinda kandi n'ubu njya mbwira Imana ntiwazambabariye tugahurira ahantu yenda mu iteraniro kuko yari umuvugabutumwa yari umuvugabutumwa ntiwazambabariye basi tugahurira mu iteraniro nagiye kuririmba nawe yaje kubwiriza kandi icyo cyifuzo ndagifite Imana izacyumve ibya buri munsi abantu bavuze gutya byagenze gutya ariko ibyo ngibyo nyine yewe narabimenyereye ntabwo nabintu bigerirwa biranesha umutwe ngo bamvuze ngo tumenye ngo mva muri korale siko hari abantu bavugwa bakava muri korale ibi kuko mana ngo babaneguye ngo bavuze ibi n'ibi ngo bababesheye ntese ndiba bakubesheye ubabajwe n'iki kandi uzi ko bakubesheye Ngo nukishimire ko umwanzi wawe apfa gahubwo uje umusabira kurama kugira ngo arebe imirimo n'ibitangaza Imana izagukorera hanyuma nawe azahita hindukira amenye ko ibyo yavuze atari byo ari ibinyoma koko rero muri ibyo ngibyo nari ndi kubwira umuntu ububabazwa nuko ngo bamuvuze ngo bamuneguye ngo bamubesheye akava muri korali oyawe nimukavemo ahubwo mujye mukomeza hanyuma usenge Imana igufasha ahubwo ibyo bintu bari kuvuga ntibikakubeho kuko burya hari abantu bavuga kwa kundi twavuze ngo hari abantu bakuvuga bavuga ijambo rikagukurikira rero iyo urihaye umwanya nukuri riragukurikira kuko nge ntago nemeranya n'abantu bavuga ngo nakarande zibaho karande zibaho iyo umuntu yakuvumye iyo yenda abanyo gusenge bakunda kuvuma cyangwa abanyo gukuru cyangwa ba mama bakavuma ariko nge nta muntu wamvumye nge nta muntu wamvumye gutyo rero iyo babivuze gutyo nawe ukabihereza umwanya burya biba bimeze mbese biba bimeze nk'iki sinzi ukuntu nabivuga ariko iteka ahugiye hose biragukurikira ariko iyo